Bwanje bakajana. Ati bwana, jewe ibyo bintu ntabwo bishoboka. Kamugi we, inde ugiye kugurira? Icare. Abyuka aratugurira. Aratugurira da. Abyuka aratugurira. Mu minywa ni yanjye. Jewe. Abyuka aratugurira. Aba banywi banje. Eje wewe kete, sindakubwiye amafaranga turacuruye uyu munsi. Ibi biparuka ni ndagaswira yewe we, rumwe rwapfuye rwabaye. Yapfuye nawe nawe. Ntabwo yapfuye bana we. Soma nawe. Inkoni yawe yo nayo kubikira kibazo ayijyanye kare. Ese mwa wari ukunywera nimugoroba? Amafaranga ganjye nanjye mba ndi kumwe n'iryasho amafaranga Kanyarwanda we, baranyice we Kanyarwanda. Yibanze. Ariko tuza nkagucura ku meza ariko si none nyine ukaryama, si hano ni mu rugo. Ariko si mwampawe. Nakubwira muri kano kandezi ibibazo mwana wawe bishoboka. Nigereye mu rugo mwana, nigereye mu Rwanda. Amafaranga umwana yari arigira. Ariko kwiga birakureba mbese ngaho mfitanye na ubu ndebera ku muryango nkawe sinkuyashaka iki mwana? Ariko kankubwire sibyo, nubwo nasomye ntabwo nasomye nyinshi ngingana n'iyawe. Hamagara madamu arishyura. Kuba madamu arishyura ntabwo bihuriye, nta naho bihuriye no kuba wasize. Si nkawe wataha iwawe ko mfite iwanje, ko nigereye iwanje ntabwo uje. Reka nkubwire, naguhaye amaroti karito yo kunywa hano, ubwa mbere waciye bibiri, ubwa kabiri waca bitatu. Ubwenge bwanje se. Gusinda watangiye gusinda mu kabandi, nje emera ngo ujyane ku neza kamugore wowe kandi yanyemereye ibi. Nje mugore wawe yarambwiye ngo nje ndagucyura, nje hitamo gucyura cyangwa. Iyo nishyuye minerval isigaye ngomba. Ariko ariko kunywa n'ibintu by'imana ariko njyewe. Iyo nishyuye minerval asigaye ngomba kuyasa tugeze mu kabari. Ariko mwana warambwiye, umugore wawe yarambwiye ngo nje ndagucyura, kandi umugore wawe kuko nagezeyo anyemera ku bintu by'ibibuno, numva ngiye bitangiye kumbera cyiza njyewe. Bakimara ngo wakwemera ndagucyura. Kunyiba, ugiye kunyiba, ugiye kunyiba, ugiye kunyiba. Ni amadolari sha, ni amadolari utayishyura. Reka niryamire, ni amadolari abandi baragiba kandi barakubwira. Ambwiye ngo ushane njyewe. Bambwiye ngo ushane. Bambwiye ngo ushane. Asi nkawe ave ndizera. Bambwiye ndakujyana njyewe. Bambwiye ndakujyana. Ariko njyewe nkamugira inama. Njyewe mbanza nkubwira. Kukujyana njyewe kamubwira. Bambwiye ngo ujyane. Umugore wabuze ibintu yanyemereye. Yambwiye ngo ngiye nimugeza mu rugo ngira ijoro ngo urarara muri saro, kandi ngo ibintu byaganje nijoro aziye. Kandi amafaranga mva imbere. Ndicuye. Nyine. Iwanje, ndicuye iwanje. Nyine. Ndi aya mafaranga. Nyine. Aya garuzi. mafaranga, Aya nangahe nyine? Aya mafaranga. Asatokasha uzi ukuntu gavunaga wewe sha. Nyine umugore we yambwiye ngo wakurikije. Oya, have. Kayitesi we, Kayitesi, Kayitesi we. Kwareka 100. Kayitesi. Ese Kayitesi ari hehe nawe ko yambwiye ngo araguze? Kayitesi. Ugiye kugatora, ugiye kuyiha uzi nkawe urikura mu mufuka nkawe kaka ntabana mfitanye nawe nimba nakuguriye icupa nagusohokanye ngo umwice. Nyine njye kamubwire, njye mwana ndagukunda, kumva nyine umugore we yambwiye ngo njye niwe wasinze nyakura mu nyabi, ahubwo nyakura mu nyabi kagurisha no kwaka n'uza tutangiye tuyanywe kwa Kayitesi. Kayitesi nyine wumva ibintu yambwiye. Sagura abiri. Kayitesi yabuguze, umugore we yambwiye ngo nimugezayo ngo turayasangira. Enda bika, enda bika, enda bika, enda bika. Aya ni 500 maye, zani 1000, iyi ni 1500, ariko none si ibi. Kayitesi. Kurira amazi, ngurira amazi. Ah, ugende. Ave mwa, ngurira amazi, ngurira amazi. Kayitesi we. Naje, naje, naje. Kayitesi, Kayitesi. Naje, naje. Rwarumara rwasinze, rwarumara rwasinze. Kayitesi, ah, ba. Kayite, nanjye jya mupimba nintare sekurume, ariko kankubwira. Ariko. Cyagwenge. Iki kigwenge. Twasanze kijyana. Amafaranga yose ni ayacu. Kayite, amafaranga tuyakuye. Ngaya. Kayitesi, tumujyane ku buriri aryame nyine, urakibwa ko cyaje gukozaho kigasinzirira. Sinaje. Enda fata wakimara. Dore ndabishaka. Ibintu bibyibushye nabyo rero. Daro. Jewe buriya nagiraga, buriya kariya kabari twengeye kujya kukagura. Kayitesi araje, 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 arambona amafaranga ndayagiraga. Hi! Uretse hi! Hi! Kayitesi ko bagiye kundebera kabudensiye mwa kabudensiye nyataye pe. Amafaranga Kayitesi nari ngu 1000, 2000, ndabagurira, ndabasengerera jewe Kayitesi jewe ibintu bita Kayitesi, jewe kariya kabari ke karashuhaga, kamaze gushuha je njya kugurira abakiriya be barimo bose. Igo Kayitesi. Turacanywa sho, turacanywa, turacanywa, turacanywa. Yo kwasengera. Ako nawe uri gukomeza guhata umuntu. Nashaka cyo gishaka gito. Yewe kwasengera. Umuntu ufite amafaranga nta kibazo. Yewe kwasengera. Uyu ni munywanyi. Mama, ndakubwira ko nzayisengera kwibaka, ngiye kubera ko nzayisenga jeje mama rero, je mama, jeje ntabwo je mama. Ari kuzuka, ari kuzuka. Fata, kumva. Ikoni yacu. Eriki, uru nije kamubwira urumara rukunda kujya gukora kwa nzayisenga. None uranga barateza imyoka imbere, ntabwo urarara uri. Wamureka, wamureka. Tugende, mureke. Uriya mwere. Wajya jewe mwitonde mbabazi barajanye. Amaki, amaki. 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 Shamamba, mu mwanya wanjye ndagukundaga, urikundaga kuja kunywera kwa Nzayisenga, uri kureba kwa Kayitesi. Shamamba, Shamamba, umva, umva, ariko mwana, reka mwana kunywa nanjye ndasomaga, ariko kwa Kayitesi bari barakuramuriraga neza, ukamenya amafaranga wasigaje mu mufuka. Nzayisenga arakwibaga no kwikwima. Wabaye. Wabaye. Icare hariya. Jere, jere unende ku rugango ruja rurangura kwa Kayitesi rukanga. Jere kanje ngwino. Yazutse kuzuka. Icare nawe. Kamusomye kuri warage tujajura. Musomye kuri warage. Atazasinda. Kamusomye kuri warage. Kamusomye kuri warage niho badapfaga. Nyero kuri konyage. Fata kanyanga mana nyagasani. Arapfa nawe. Oya, jewe. Ariko zoga. Ariko zoga. Ariko zoga. Yazutse. Haguruka twibyinire. Umuziki. Uretse tubanze tumubyutse, tubanze tumubyutse. Jewe amafaranga gaje bagashaka. Ati bwana, jewe ibyo bintu ntabwo bishoboka. Kamugi we. Inde ujya kugurira. Icara. Abyuka aratugurira. Aratugurira. Mu minwa yanjye. Ukuzoma konyage. Jewe. Abyuka aratugurira. Aba banywi banje. Eje bwewe kete sinakubwiye Amafaranga turacura uyu munsi. Ibi biparuka ndagaswira ewe we. Rumwe rwapfuye rwabaye rwa. Yapfuye uzakurikizaho nawe. Ntabwo yapfuye bana we. Soma nawe upfuye. Inkoni yawe yanayikubikira kibazo ayijyanye kare. Ese mwa wari ukunywera nimugoroba? Amafaranga ganjye. Nanjye mba ndi kumwe n'ijyashe. Amafaranga Kanyarwanda we. Baranyice we. Kanyarwanda. Yibanze.